tubahaye ikaze mu gikoni cya Home Appetit.tv. Nk'ibisanzwe ni chef Eugene muri kumwe. Kuri uyu mwanya rero ngiye kubereka uko ushobora guteka ipirawu yoroshye. Waba udafite inyama ushobora guteka ipirawu. Reka mbereke rero ibintu wakwifashisha kugira ngo uteke ipirawu iryoshye. No kuvuga ngo rero ipirawu igomba kuba ari umuceri. Hano mafite inusu y'umuceri niyo ndi bukoreshe. Aha hari karoti nazo ndazikoresha. Ibitunguru nakase ukoresha ibitunguru byinshi nibyo byiza. Aha murahabona ibirayi nagiye mbikata cube, muraza kubibona uko tubikoresha. Aha mpafite amashaza aratogosheje, turaza gukoresha tungurusumu nazicopinze mo duto duto cyane. Hano hari tangawizi nazo turazikoresha. Turaza gukoresha iki kirungo, murakibona ni pilau masala. Urabona ko ari pilau masala. Turaza gukoresha rero ibi bintu maje kubimenyera. Izi murazibona ni coriander leaves cyangwa se coriander z'ibibabi. Kuko impamvu ushyiraho leaves cyangwa se z'ibibabi, habaho n'izifu. Noneho rero turaza no kwifashisha amagi kubera ko nta mufa mfite. Reka nze ntangire rero mbere. Ndashyira amavuta mu isafuriya rero, ndashyiramo ibiyiko bibiri. Nindangiza narababwiye murabizi ko tutajya duteka mu mavuta yahiye, ndahita nshyiramo bya bitunguru. Ubu nabikaranga cyangwa se ndabiteka bize kuba uhindura irange bibe brown. Bya bitunguru rero urabona ko byahinduye ibara byabaye brown, wirinda kubishiririza. Noneho ngiye gushyiramo akayiko ka tungurusumu, kiremo n'akayiko ka tangawizi. Maze gushyiramo za tungurusumu na tangawizi uragaragura zikagira. Noneho rero ngiye gukurikizaho gushyiramo ikiyiko cya pilau masala. Niba ari pilau icyo bivuze cyangwa se ikintu cyose izina ryacyo hagomba kuza guhumuramo cyangwa kumvikanamo rya zina byitiriwe. Niba ari pilau rero hagomba kuza kumvikanamo pilau masala. Ndashyiramo ikiyiko cya pilau masala kugira ngo haze guhumuramo pilau. Ariko kubera ko ngewe nakoresheje inusu y'umuceri, wowe wakoresha watetse biterwa n'ibyo watetse. Urabona ko noneho rero nimara gushyiramo ya pilau masala ndakurikizaho bya birayi. Iyo uri butekemo ibirayi ubanzamo ibirayi bikaza kubanza noneho nshyiremo amazi. Nashyizemo amazi rero. Hari abantu bajya bambaza ngo ni ibihe bipimo by'amazi mu guteka umuceri. Iyo utetse umuceri upima amazi ushyiramo, upima inshuro eshatu z'icyo wapimemyo umuceri. Rero nshyizemo ibirayi. Iyo ushyizemo ibirayi urabireka bikabanza bigatogota kuko byo birakomera kuruta umuceri.
reka rero bibanze bitogote noneho bone gukurikira gukurikiza ibindi bya biraye rero nabishyizemo biratogota iyo bimajije gutogota ubireka nk'iminota nk'itanu kuko ibirayi birakomeye cyane noneho ko ibi birayi nakoresheje ari kinigi noneho ngiye gukurikizaho gushyiramo wa muceri ubundi abantu tuzi ko umuceri pirawu ijyamo inyama ariko pirawu ntago ari inyama gusa hatarimo inyama nabwo pirawu urayikora kandi nanone ikindi hari uwibwiraga ko pirawu ijyamo inyanya guteka ni birebire guteka ni ibintu bigari cyane hari uburyo bwinshi bwo gutekamo pirawu n'ubu rero nibwo buryo ngira ngo mbereke bwo guteka pirawu itarimo sauce tomate noneho majije gushyiramo bya birayi sorry majije gushyiramo wa muceri ngiye gushyiramo ya magi kuko nta mufa nari mfite umufa ubundi ni amazi yatogoshejwe mu nyama cyangwa se no mu mboga hari uburyo bwinshi bwo gukora umufu nshyizemo ya magi rero nimara gushyiramo ya magi ndashyiramo n'umunyu nshyiremo za karoti nshyiremo na ya mashaza ndangiza ndavanga nimara gushyiramo izi mboga zose ko muzibona ndashyiramo na za koriyanda na katakase dutoya ndangiza mvange noneho urayibona pirawu yacu uraza kuyibona neza imajije gushya ariko urabona ko isa neza ntabwo pirawu ari ugutekamo sosi tomate byonyine cyangwa se gutekamo inyama byonyine wenda mbabwiraho akantu gatoya cyangwa se tuzayiteka ubutaha iyi nyama nzabereka ubutaha nta kibazo reka twigingire iyo umajije gutogota rero wa muceri urabona ko utogose noneho ugabanya umuriro cyane ukawuteka ku kariro gakeya cyane reka ngabanye umuriro nze mbereke umuriro natetseho uko ungana urabona rero umuriro nashyizeho ukuntu ungana ni mukeya uteka ku muriro mukeya kugira ngo bidashirira ya pirawu yacu rero urabona ko yumutse kandi yahiye tekinike nababwiye ni ugukuramo ni uguteka ku muriro mukeya kugira ngo utagira yahiye pirawu rero ya pirawu yacu rero yahiye urayibona ahari wajya gukorwa no guteka pirawu biroroshye wabibonye udafite inyama cyangwa se ntabwo ari ngombwa wenda ko wahora ukoresha inyama wajya uteka pirawu gutya rero murakoze rero mukomeze gukurikira shefu Eugene kuri homapeti.tv wibuka gukora subscribe share na notification kandi ndashimira abantu bayikoze bakomeje gutera inkunga homapeti.tv Imana ijye ibaha umugisha nawe uzayireba utarayikora ujye uteraho comment ukore na subscribe naho ubutaha rero.